ngo igiti kirimo amatunda ngo nicyo batera amabuye. Umviriza, hari igiti bagomba gutera amabuye atari ukubera kirimo amatunda, ari ukubera kirimo inzoka. Rero nahawe kumenya ku ruhande rwawe, nimba ubona bagutera amabuye nk'igiti, wisuzume ese ufite amatunda nangwa muri weho harimo inzoka irimo. Dr. Eri, the Dune TV for Edutainment and Entertainment Programs. I sign up.